twongeye kuba akaze bakunzi ba Justice Sisters TV, aho mwerere mwese, nibwire ko muri benshi mudukurikiranye kandi tubashimira ko mukomeje kutugaragariza support yanyu, mutwereka ko turi kumwe. Rero tukaba tubeskizeho cyane ku minsi twari tumaze tubahesa ikiganiro, ariko cyari ibibazo kabisa by'indwara ziriho, kandi uheza pole abantu ba mara ahantu muri bino bice bya Kenya, ndabizi ntabwo bamerewe neza cyane bivanye n'imbeho iriho, ariko bihangane, baraza gukira, bakomeze bambara ihuzu zibarinda imbeho nishi. Rero imbere ya kamera zacu uno munsi wa none, ngira ngo murabibona, turi kumwe n'abantu, ni timu nini cyane, ikaba ari timu iherereye hano muri Gitengera, ifite ibikorwa bikomeye cyane. Nibwire ko hano iwacu bishobora kuba bwa mbere mubabonye, ariko ari ahandi hantu babashe byenda kugaragara mu ma interview cyangwa se ku makamera bagaragaza ibikorwa byabo bari gukora. Uno munsi wa none twaba dushaka kuganira nabo, batubwire byinshi ku bijyanye n'umushinga wabo. Tubaje kubaramutsa, mumeze gute, murakomeye? Ya, ni amahoro. Turakomeye twese. Kuye imbehe hari za ruvutura. Ok. Ariko ibindi ni amahoro. Ibindi ni amahoro. Ya, ndabizi ntibyoroshye cyane, ariko nyine ni ukwirinda kabisa. Naringize ngo mbere ko tuza kwinjira mu kiganiro, twinjira mu kiganiro twabanje kumenya buri muntu wese nimba hari nibyenda n'utari mwana member wanyu, tubimenye cyangwa se mwese muri team imwe tubimenye, kandi muraza kutwibwira mukoresheje n'inshingano zanyu mukora muri ra company yanyu. Ya, duhere ku muntu ufite microphone hariya ayivuga amazina yiwe, atubwire n'umurimo nibyo ashinzwe muri mushinga wanyu. Ya, murakoze cyane, nitwa Gisore Patrick. Ndi chairman w'uyu mushinga. Okay. Ya, dukomerezeho kurikira. Murakoze cyane. Nitwa Runezerwa Eric. Ni je vice wiwe dukorana. Okay, byiza cyane. Murakoze cyane. Amazina nitwa Mangabagaza Maxime. Ni je secrétaire w'uyu mushinga wacu. Okay. Kurikiraho. Murakoze cyane, nanjye amazina nitwa Mutunzi Rutare, ndi umwunganizi we nk'uko abivuze. Okay, unganira aha sekretari. Okay. Murakoze cyane. Je banyita Felix Munyamahoro, ndi umubitsi. Uri umubitsi? Ndi kavuze? Ni umubitsi. Okay, byiza cyane. Mugize neza cyane kutwibwira. Uno munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'uno mushinga wanyu. Mushinga wanyu nabanje kubona kwanza kwa mbere mu matangazo y'ibikorwa mugiye gukora, bukeye ibikorwa ngenda mbibona nabyo mugenda mukora. Ariko tuvuze ikiganiro, tuvuga ko mufite n'umushinga, tugabasha kuvuga izina ry'umushinga. Twitwa Pot of Manna. Pot of Manna. Okay. Pot of Manna yaba iherereye hehe, ifite icyicaro hehe, kugira ngo abadukurikira bari ahantu batandukanye bashe kumva no kumenya aho muherereye? Okay, Pot of Manna iri muri Kajado, aho bita Kitengela. Ofisi zacu ziri aho bita Baraka Road. Baraka Road. Exactly kuri ku itorero bita Fresh Manna. Okay. Niho dukorera. Ofisi zacu niho ziri. Okay, numvise muvuga ko muri Fresh Manna. Numvise n'izina ryanyu rifisa ririmo mana sinziri mba bifitanye isano. Ese iyo uwo mushinga wanyu waravutse muri rya torero rya Fresh Manna, kuko Pot of Manna na Fresh Manna numva bisa nk'ibifitanye amasano muri prononciation? Ya, birahuye ariko ntabwo yaramuvuka. Ntabwo ari haratuvuka. Okay. Ahubwo twahaje ariko bitwa natwe ariko twitwa. Okay. Ni Fresh Manna nako twitwa Pot of Manna. Okay. Twahaje bitwaje umushinga wanyu waratangiye. Ya, ya. Okay, mukorana nabo kera mufite amazina se ariko mwaratangiye. Kabisa, kabisa. Byiza cyane. Narigize duhere kuri chairman abashe kutubwira icya umushinga wanyu uba waratangiye ryari, bitewe n'iki? Okay, twatangiye 2018. Benshi twageze hano muri Kenya 2016. Tuza gutangira uyu mushinga 2018.
twatangiye twebwe ubundi dufasha impfuvuzi n'abapfakazi n'abaprisoni cyangwa se abantu bo muri gereza. Hanyuma twatangiye dukora dufasha abantu bisanzwe tutaragira izina. Twabonye izina nyuma ariko twatangiye gukora nk'abantu b'abasamariya, sinzi ukuntu bavyita. Wa baravuga muswa ari wa Samaria kama ni musamaria mwema. Ico gitekerezo vision je wayizanye maze kuyizana dutangira gukora nyine dukunde twabantu kugira ngo tuzadufasha abantu bafite ibibazo bitandukanye. Tumaze kwimukira muri iki gihugu ntibyari byoroshye nka bantu bankunza igihugu. Imana iza kumpa yo baden dutangira gukora gahoro tugacanga tugafasha abantu. Hanyuma Imana yaje kwagura dutangira kujana mu mapiriso. Tumaze gusura amapiriso menshi turakora tugezaho nico gihe twaje kugira izina twandikisha n'umushinga. 2020 niho twandikisha umushinga noneho uremegwa na leta amategeko ya leta. Yego yego. Nuko bimeze niyo muvuze ku mushinga bwa utangiye 2018 ubu nyine mu mushinga uzwi na leta ya hano muri Kenya kabisa ureme n'amategeko niyo dufite ibikorwa tuzadutumiramo n'abayobozi bazabaza babanyagi gucangwa se ba leta bagomba kuba birimo of course kubera ko ibikorwa tuba dukora abayobozi bagomba kubamwe kuko bivyemewe n'amategeko ntabwo abatuba dufite. Okay, tuvuge ko nibyemezo byayo mu bifite hano bikaratasi bemerera gukora kabisa turabifite. Okay, tuje kuri vice hariya. Buvuze ko mwatangiye ibikorwa byanyu mu mwaka wa 2018. Yego. Ese moyen financier ivahe mu buryo mubona ubuyo bwo gufasha abantu. Ese munabafasha iki n'ubusanzwe? Okay, murakoze cyane. Nkuko chairman yarabisobanuye. Ubushobozi bwacu aho buva nkuko wari ukibajije. Mu by'ukuri community zacu nizo twegera tukicara hasi tukabagezaho igitekerezo tugakora icyo bita mu cyango mu Giswahili cyangwa se tukegeranya ibintu runaka tukabasha kubona ubushobozi bwacu kugira ngo tuhe abantu. Ikibazo cya kabiri warubajije ngo tubahe iki? Twebwe cyane tubaheza ibyo kurya kuko twaje kureba ivuga butumwa rya mbere nirifasha impfubyi n'abapfakazi. Tubaha ibyo kurya, turategura amafu, tukabagurira amafu, tukaha abantu bakabasha kurya kuko buryo wariye ntacyo atageraho. Wenda tugashyiramo n'abambaye ubusa cyangwa se ndavuga badafite tukagura ibyo bitenge tukabafasha, ariko byavuye muri kominotere hamwe amakanisa muri make niyo dukorera hamwe tukabasha kubafasha. Murakoze cyane ni nk'ibyo ndagira. Okay, byiza cyane. Tuje kuri sekretari avuze ko ari wewe sekretari wino uno mushinga. Ese ibikorwa mugenda mugira ba n'abantu baza babatakira ko bafite ibibazo mukabasura cyangwa nimwe mushaka abantu mwumva batameze neza mukabasha kubabwira ku approaching kugira ngo mugire icyo mubamarira bigenda gute? Kuko niwaza gusa uno muntu ngo reka nje kuri uno muntu ndebe ko afite ubufasha, muramenya amakuru cyangwa barizana bataka bigenda gute? Murakoze cyane kutubaza ibibazo bw'ibitandukana kuko babibabwiye nanone pere kuri chairman na vice we hano kuko warubivuze. Mu byukuri abapfakazi tuba tubafite haba muri dokima zacu kandi mu gihe wenda tuba dukeneye umuntu runaka, tuba dufite ibitabo tukamenya ngo runaka arashobora kuba yagize ikindi kibazo wenda kidasanzwe kuko ibyo biri mu nshingano zacu kubijanye n'ibyo waruvuze ngo kubashakisha. Hari abo tworeba
hari nabandi tuba dufite mu bitabo byacu nkuko wari ubivuze ariko tubikora cyane cyane kuko biri mu nshingano zacu harabutogiraho nubu ngubu ndatekereza ko hafi ya bose turabafite mu madokima hari nabandi tudafite ariko mu gihe biyongereye duhita tubashira muri dokima zacu bakaja mu bari wabagira gute babafashwa murakoze cyane giza cyane mugenzi wawe ngira ngo avuze ko ari we vice secrétaire ese narishaka kubaza ya bari ihe mpavu wewe ku giti cyawe kubaze noneho wumvise kugomba kujoininga ino no mushinga no kugira ibikorwa mwazakora byo gufasha abapfakazi ndetse n'abantu batishoboye n'ifungo ni ihe inspiration ni kiye cyabiguteye kumva kugomba gukorana n'iyi team ya murakoze cyane yes na niryashaka buriya nge nagize ishaka mbyukuri bitewe nuko numvise ko nyina bagenzi wanje babikora numvise iyo shaka n'umutima wo kuvuga ngo mbagane tube twokorana tube twofasha abafakazi n'imfubyi mbyukuri kubera ko ari ikintu n'ubutwari abenshi nyina batagira ya Ok ndabizi ni ibintu byananiye benshi kandi tuyerageje kubikurikirana usanga ufasha ntabwo ari ubufite byinshi yego ahubwo ni ufite umutima ubishaka dusubire kwa chairman narigize ngo mbaze ikindi kibazo kimwe ese koziko ino turi mu buhungiro kandi twese dukora kugira ngo tubeho cyangwa se tubone amaronko ariko twakoze biborohera gute kugira ngo mubone uburyo bwo gufasha abo bapfakazi n'imfubyi n'izo mfungwa ok birumvikana abantu buzima babaye umuntu babworoshe kubera abantu barahumuze bari muri iki gihugu ariko iyo hari umuhamagaro mu kintu ukora ikintu wawumva kiri mu muhamagaro ibintu birikora hanyuma twebwe uko dukora tubanza kwishakamo ubushobozi ku giti cyacu ka Port of Mana hanyuma tugahamagara amakanisa yaba yacu cyangwa se y'abanyagihugu b'abanyakenya nabo bakatwongera tukabereka inkunga twabonye bakadukora ibiterane bakaducangira tukabona ingano dufasha abari abantu niho dukura ubushobozi ntahandi niyo support zadukura niyo support muronka tuje kumubitsi hariya arasa ni faranga cyane kabisa niko none niwe mubitsi bigenda gute ubufite budget y'amafaranga mubitse cyangwa mubamuhonitse ibiryo niki mubamuhonitse bijya mukoresha kugira ngo mujye gufasha abapfakazi cyangwa imfubyi sawa urakoze kubika nivyo tuba tubitse kandi tubikanye nibyo dufite yego kubera koko ntabwo ari byinshi ariko bitewe n'umutima tuba dufite bijya bikeya nibyo tubika kandi nibyo dukoresha ibyo mukoresha kubera koko umutima wonyine ni utuma koko ugomba gukora icyo ugomba gukora ubona umuntu nimba ari imfubyi nimba ari umupfakazi ukumva ari ngombwa nyine kumufasha tubika bijya bikeya dufite tugacanga n'ibindi hanyuma none kubera ubwo bushobozi tuba tubonye tugakora mu buryo nyine tuba dufite nk'ubwo ngubwo Imana ibiduhaye ese none niwe ubika uzi uko mumeze ikigega cyanyu kijyaho amafaranga cyangwa se nyine ibikoresho mufasha abantu buri kwezi cyangwa mushakisha izo nkunga mu gihe mugiye gukora igikorwa runaka kigenda gute twebwe kubera koko nyine titurabona ubwo bushobozi ariko iyo tubonye nk'ubwo bufasha wenda mu makanisa nibwo tubika tugahita tubufasha ababugenewe mu bukoresha bwose cyangwa musigamwo ubundi mu gihe hitokeje dufite ikibazo mushobora kumugeraho vuba bigenda gute twebwe turabukoresha bwose ariko iyo hitokeje ikibazo turakora mu cyango wenda tukaba twafasha ujya wenda ubugize emergency dusubire hano hirya noneho mu minsi ishize nabonye arantu wari umuteraniye n'abagore b'abapfakazi bari muri bariya mushinzwe gufasha mu biganiro nabo hariya
ese mumenya gute umuntu ufite ikibazo ariya mukora inama mukamenya umuntu ufite ikibazo ese muri murura mubari wabara abagore arabo mufite bafite ubuyobozi se mubashakiramo okay niko twakubwiye nyine kubera ko turi organize ikuntu bakubwiye ko ibyo dukora ntabwo ari bijya bintu gusa ngo tucange duhitange twakubwiye ko dufite ibyangombwa za leta ku buryo banatubaza ngo se abantu mufasha barihe dufite n'amazina yabo niyo baniyongere mwafakazi turabimenya ariko dufite dukorana n'abayobozi babo bafakazi iyo hari ikibazo turabimenya vuba cyane kuko hari abayobozi babo dukoranamwo babiri cyane baduha amakuru zihuse kugira ngo tutange intervention ukuntu none abatari genda ku rugo rutonde rwabo mu fasha nabwo mubageraho bo okay babazi bano badamu kandi nako benshi turabafite ku rutonde niyo harundi mufakazi waje hano muri kitengera turabimenya barabitubwira tukamwandika agaca kuri liste ukuvuga ngo abo bamama bafite ubuyobozi nabo mu buryo bamenya ya bagenzi babo bose kabisa bagira ni gihe cyo guhura ahubwo okay tuje kuri vice chairman aho none vice chairman ngo bamumaze gufasha abantu bangana iki niba nubwo hagize igihe kibiri mukora bamumaze kugira ngo ba president ngahe cyangwa umaze gufasha abafakazi bangana niba mubyibuka okay urakoze cyane ibikorwa byo gufasha urumva byatangiye kera muri uko gutangira kera toto y'abantu twafashe icyo gihe sinayibuka yose kuko nimba tugiye mu maprizo dufasha abantu benshi muri barya bamwe bakavamo bakaja mu buzima busanzwe barya ntitwasubira kubona toto yabo icyo ngeho nk'ibijanye nk'abapfakazi mu by'ukuri umubare wabo sinakubwira nawo ngo muvemo kuko twatangiye gukora kenshi dufite abantu benshi twafashije ndavugira imyaka ine n'imyinshi ndavuga mpereye byibuze nka vuba muri bimwe duherutse gukora twafashije abantu bari hejuru ya 76 ejo bundi igikorwa twakoze 76 ndumva twaragabuye abona batuye muri Gitengera ndetse twabashe kwambuka n'imbibi dufasha n'abanyagihugu wenda n'amafoto azakugeraho cyangwa se tuzabikubwira ya yo seremoni narayumvise ndetse ahubwo narifitemo invitation niko ntabashe kuboneka yego abanyagihugu nabo mwabamenye mute cyangwa se mwabashe kumenya gute bakeneye ubufasha kugira ngo babashe kubageraho nibyo chairman yari yasobanuye burya iyo ufite umuhamagaro cyangwa se iyo ufite iyerekwa tureba hafi gusa yatangiye areba hato ariko ubwo twaje guhura twese turagura niko kugera mu banyakenya dufasha bariya bapfakazi nabo bari hariya batishoboye turacyafite kugera kure turacyafasha n'utundi turere ndetse n'ibindi bihugu turacyabijamo rero muri make abo nibo mbashije kwibuka beje ubundi wenda turamara des semaines tubikoze twafashije abantu bari hejuru ya 76 twagaburiye twabahaye amafu twabahaye ibirayi kubarengereza uwo munsi okay ziza cyane sekretari reka tugarire sekretari narishaka kubaza kino kibazo ese mugira umubari w'ibintu mugomba guheza umuntu runaka cyangwa mureba bivanye n'ikibazo ciwe mukamushakira ikintu akeneye bivanye n'ikibazo cy'ukuntu kingana ese muri iyi timu y'abamama byenda bari hano nawe mushobora guheza ubufasha undi mwamuheza byenda buri munsi yabwa undi yumve ko genda iwe mwamurenganije kuko nubwo ari byo busara abantu bamwe ba yumva ko yarenganye bimeze gute mubagenera gute ibintu bivanye n'ukuntu bibakwiriye nyine mu by'ukuri urakoze ubajije ikibazo cyiza cyane kuko uyu mushinga wacu wo gusobanura n'ico nico umaze reka mvuge gutyo ushinzwe gufasha buri wese
utitaye ngo afite ubushobozi cyangwa se ntabufite ngarutse ku kibazo warubajije urabajije tese mu gihe wenda habari ibibazo bitandukanye umwe wenda akaba afite ikibazo kinini kiruta cha mugenzi wiwe okay mu gihe tubikora kuri tere nka kuriya twebwe turabahereza tukagenda tubanganya buri mwe agahabwa ico umugenzi wiwe yahawe yani bikangana mu gihe tuba twamenye imbere y'igihe habaye emergency wenda umuntu akaba yafungiwe inzu cyangwa yaburaye twebwe noneho nanone duhamagara baba bagore bashinzwe bagenzi baba bakuru baba bagore ba represent ababo noneho bakiga uko bigomba gukogwa byaba ngombwa bakavuga ngo uriya mugore tuba turesa abandi mu gihe ikibazo ciwe kiri hejuru kuruta ica abandi bya bintu rero byakagombye guhabwa abantu babiri cyangwa batatu bikagenera wa muntu umwe kugira ngo ico kibazo kiri emergency kirangire nuko niko biza bikogwa ariko ntavangura buri wese kabisa afite agaciro nka kamugenzi wiwe murakoze cyane isobanuye neza ikibazo rwose yabona abajirije babyumvise none mutunzi akabare nawe ukungirije ya narigize maze byenda ndimwe ba secretary nihe indi mishinga mufite imbere none wa none ibyo maze gukora kuri ubu waruvuze subiramo nshaka kubaza byende ndi bishinga mufite nyuma yoyo iki gikorwa byenda nyine mushaka kwiganisha he cyangwa se nimba ari ndi bishinga mufite arabandi mwa muteganya gukorera kuko ngira ngo abasekereti rimwe babifite arabandi ngo mwa muteganya gukorera cyangwa se ni ya team yanyu to yumva ko mugomba kuzakorera mu misizi murakoze cyane ibyo dufite gukora byo ni byinshi kuko ntabwo twicaye kandi nta nubwo turyamye dufite gukora ibintu byinshi mu byo duteganya by'ukuri hari abantu benshi dufite gukorana nabo kandi wenda hari n'abandi bari kudusabisha gukorana nabo ndakeka wenda ntiriwe mvuze ibintu byinshi ni ibintu byinshi kabisa dufite gukora imbere kandi byiza ya bizagirira buri wese akamaro ya murakoze sawa sawa yego sire kuri cyabane ikibazo kidashaka kubaza ese uyu mushinga ndabizi ngukore warabivuze nabizi ntabwo mwawutangiranye mwese rimwe ari abatangiye abandi baza babasanga ese gahunda yanyu muva ko mushaka gukomeza kwaguka cyangwa mukeneye gukora uko mumeze n'ubuyobozi mufite bimeze gute gahunda yanyu ya urakoze cyane buriya ubumwe n'imbaraga aba ni abavolonteri kandi ndabashimira cyane kubera ko imyaka tumaze babaye intwari kandi tumaze gukora si bito hanyuma kuvuga ko dukeneye abandi bantu bo kutwiyungamo ni byiza cyane kugira ngo tube benshi kugira ngo tuzakore ibintu byinshi ariko ubu twari twiyadukora gutya kubera ko abenshi ntiwozana abantu utabahemba ariko kuturasenga imana kuturakora ku manywa na nijoro kugira ngo twaguke nibura tuzaza n'abantu twarageza ahantu nyine hafatika kubyo tuzaza tunabahemba none se uyundi mu volontaire yabonetse ubu nyine akaba atishaka kubasanga ndumushe mufite ibikorwa byiza ndabizi nta mafaranga mubikuramo ahubwo muyikuraho n'imyanya yanyu n'ibiki kugira ngo mufashe abandi bantu ese uwo muntu avuze ati naje reka nze kuvolontia hamwe namwe iwe ubu nyine afite karibu kabisa mu volontaire bafite karibu kabisa yaza tugafatikanya pe nziza cyane none igikorwa cyanyu ari isano gifitanye n'urusengero byenda musengeramo cyangwa indi minisiteri yose ijyanye n'ay'amakanisa cyangwa nuko kimeze ni cyanyu tu hano twebwe turigenga ni igikorwa kidafite isano n'ikanisa gusa nyine dukorera ahantu hariya munsi ku ikanisa nyine turakorana nabo ariko twebwe turigenga niko bacigenga none muva mushaka kuganisha igikorwa cyanyu he kuri ubu ya ubungubu kuko yari abikubwiye twatange dufasha gusa impunzi kandi tutavanguye hano hari impunzi nyinshi zitandukanye
ntabwo araba ntabwo araba kongo gusa harimo abantu batandukanye benshi bage bavandu batandukanye ari ku ngubu tumaze gutera intambwe twinjije no mu banyakenya mwarabibonye icumweru gishize tumaze kugira abafakazi 20 b'abanyakenya kandi nabo ready bafite ubuyobozi bwabo iyo ni ntambwe twadutera ikindi turashaka ngo tubanze twagure tuje mu zindi county yes tuje za Kayole za Kasarani za Rongai gucyo nahandi kugira ngo tugende dushinga kino gikorwa cyacu yo ngiyo ni nkabzo dufite vuba kugira ngo tugume twaguke nyine okay none mukaba ubunyina ta indi source cyangwa se indi support mufite iva hantu ariho hose ya permanent support ne kino gikorwa ya ta indi support dufite iri permanent naba volontaire kuko twabikubwiye mugihe hari igikorwa niyo hava aba volontaire ya niko bigenda kabisa ya baza abantu mugiye mufite igikorwa ya dufite aba volontaire nyine ba kuko twabikubwiye ama churches hano makanisa nabandi bantu mfite zacu turabahamagara iyo hari igikorwa bagakora none hano muri Gitengera barashaka kuba bari abantu abafakazi bangaye mufite hano muri Gitengera hamwe hamwe hose naba babanyakenya bamaze kugera muri 70 n'abanyakenya bose urumva doreja twaragise babashize hamwe babashize hamwe bose ok byiza cyane none reka tuganire tugana ku musozo ni ikihe mwumva mwasaba abantu bari kudukurikirana kuko dufite abantu bari kudukurikirana bashobora byenda nabo kugira support batanga mu nzira zitandukanye hari abo bashyigikira ku mawazi hari abozana amafaranga hari abo shyigikira kuri utu dukeya bafite nabo igihe cy'igikorwa cyanyu ese igikorwa yoba kiza kiba ryari kugira ngo umuntu wifuza gushyiraho akantu kiwe nawe akaba yabikora ya urakoze cyane mbere yo kuvuga gusubiza icyo kibazo turabanza dushimire inshuti zacu zazidutegera kubera ko twatukubwiye ko ta any support iri permanent tuba dufite dufite aba volontaire ko twakubwiye bagenda badufasha turabanza tubashimiye kuko aho tugeze ni mwebwe tuba twaracitse intege nk'abandi ariko mwagiye mutwereka urukundo mu gihe tubiyambaje mukadufasha nk'ubu twakubwiye last week ko twakoze ico gikorwa dufasha abantu 76 suko twari dufite ubushobozi buhagije bwo gufasha abantu bose ahubwo ni inshuti zacu zazidutegera cyangwa zazitureba twahamagaye baradufasha hanyuma tuba dufite ku mwaka ibiterane 3 tuzadukora byo gufasha ariko bitavuze ngo ntabwo ibyo nibyo biba biri official ariko bitavuze ko tu igihe haje any support turafasha no muri coge tutadukora ibyo biterane bindi none ibyo biterane biba mu kwezi kwa kangahe no kwa kangahe kugira abantu babimenye ubu turangije bibiri ubu turangije ibiterane bibiri nibyo birangiye ikintu tuzakora mu kwa 11 ariko tuba twatunakora n'ubundi kuko narembi kubwiye gacha vice chairman ndo nagira ijambo abwira abantu badukurikiranye nicyo mwabisabira ku mushinga wayo harakoze cyane umuyobozi chairman mu by'ukuri ni ukubashimira cyambere ni ugushima mu bikorwa byose dukora nkuko yarabisobanuye tubikorana n'abandi ba volontaire babifite muri uwo muhamagaro wenda batari hano muri ibi bihugu byacu dutuyemo bari mu bihugu bitandukanye abanyakenya batuye muri ibi bihugu tubanje kubashimira mu by'ukuri kuko dukorana nabo icyo twabasaba titwicaye turakomeje hamwe nabo nibahaguruke dukomeze ivugabutumwa kuko twe tumenyereye ivugabutumwa hariya mu ikanisa ariko iri ni ryo rya mbere tubashe gukangurira abantu bose bumva bafite umuhamagaro batabona umwanya wenda wo kuja mu makanisa ariko ndakeka ko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri bike ufite wakora amahanga y'Imana ikakunganira rero ndabakangurira kugira ngo wenda baze dufatikanye tuvuge ivugabutumwa twebwe turi hano tushobora kuba turahari ko
bariya baririya bakadufasha twenda twedugakorera barahanga ko badafite undi mwanya wo gukora. Rero icyo nabasaba cyane no kugira ngo dukomezanye badushigikire natwe tubashigikire mu bikorwa byose. Murakoze cyane. Okay, ziza cyane. Secretary nawe gira ijambo genera abadukurikiranye turangiza. Murakoze cyane. Tugana ku musozo nkuko warubivuze. Reka dushimira abantu badukurikiranye aho barahatandukanye. Tunongera kubasaba ngo badusupportinge mu buryo bwose. Kuko iri nivuga butumwa ritoroshe tubwiriza abantu mu buryo bw'umwuka mu ijambo ry'Imana tukongera tukababwiriza biciye mu mfashanyo tuba twaronse mu by'ukuri ntabwo wenda hari igihe abantu batekereza ko ari ku nyungu zacu gitisha oya ntabwo ari byo mu by'ukuri twavuze ko turi aba volontaire kandi byatangiye kuko pastor yabisobanuye yari yerekwa kandi n'ababikora n'abatwunganira bose n'aba volontaire rero mu gihe volontaire yitokije ntaba atekereza ko wenda igikorwa haya akora cumugira ngaruka canga se bikamuviramo nibindi ariko mu by'ukuri turagira ngo twibutse volontaire uri hano hadukurikirana n'aba bagenzi bacu turi kumwe kudacika intege imbere hacu ni heza kandi kuko niyerekwa ryaje Imana izakomeza itwereke nibindi byinshi igume yagure igikorwa reka dukomeze tubashimira mwebwe mwese abadukurikiranye uwagira ico ashobora kudufasha haba mu buryo bwose turi hano kandi babasobanura igicicaro cacu ni hano kitengera hari ya freshmana yatugana kugira ngo tubashe kuganira byinshi bitandukanye kandi hariho na support ibitekerezo hariho support ibiganiro byonyine ubutwunguye ikintu kitagitoya hamwe n'ibyo murakoze Imana yo mwijuru ibahe imigisha undi wese ushobora kugira irindi jambo yagenera abadukurikirana yavuga nawe tukumva jambo ryo kurangiza kugira baturangize ikiganiro murakoze cyane twababwiye ibintu byinshi mwabyumvise hanyuma muri byo bintu byinshi impamvu twatumye twaguka tuja mu mapirizo kuko yabivuze ibyacu babiri spiritual bigasubira bikaba no mu buzima busanzwe mu mfashanyo mu mapirizo cyane tuba twagiye kubwirizayo iho tujana ya matishu za korogate n'utundi tundu duto duto n'imyenda isanzwe hanyuma tukaba dusaba abantu ko twaza mukadushigikira kugira ngo tugume twagure ivuga butumwa naho ritaragera kuko nyina abantu ntitwaguma gusama makanisa hari abantu tugendiye tubwiriza mu mapirizo hari abantu benshi dusigayo bakijijwe rero turabashimiye kandi turizera kuko ibintu byose bizagenda neza murakoze cyane mwagize neza rwose ukiganira ubashe kuduheza reka duhagarikira ha ariko twemerere ko mu kindi gihe cyose muzifuza kuza kuganira natwe turiho kandi natwe tuzabakenera muzatwitabe tuganire kugira ngo dusangize ibikorwa byanyu abantu bari kudukurikirana kuko mufite vision nziza cyane kandi benshi bagomba kwigaho byinshi naringize ngo kajambo ka nyuma mwarangiza genda muvuga genda rero n'ikintu nanisabira ngo igihe cy'igikorwa mujya mutubwira mukagira abantu mugenda muzamubwira ari bamwe bataba bari hano muri aba masengero ari no hijya yaha kuko dukurikira ngo nabeshi bakamenya igihe hari icyo gikorwa tukaba twakaza tubabwira bakagira ikintu bakoraho ari igihe mufite runaka cyo kizwi uretse icyo gihe cy'ibiterane okay kuko nabikubwiye twebwe kubera ko buri gihe abantu baba bafite ibibazo nuko afite bibazo igihe cyose inkunga itugezeho twebwe irakora kabisa nta kibazo cyo gice biterane gusa nyine urumva ni ibintu biri official kibundi tuba twadukora igihe tubonye support cyose twigeza ku bantu okay byiza cyane reka ahubwo tuze kugira muraza kuduha byenda nimero y'umwe twozagira kayimweza akazaganira byenda n'abantu bari kudukurikirana hano byenda ari cyo ashaka kuzakora cyangwa se kuzabaganiriza yo akazabona uburyo abageraho cyangwa se mbese supporta zabahezaho akabasha kwibagezaho murakoze cyane kubana natwe muri kino kiganiro tuba tubashimiye twibutse abantu batarakora subscribe kuri ino channel yacu muze kwikora kugira ngo muzabone ibiganiro by'ubutaha mugira amahoro y'Imana sawa murakoze.